Inkomoko y'Insigamigani yagiye kwa Ngara cyangwa se yagiye kwa Ngara. Insigamigani ni amagambo yamamara aturutse ku gikorwa cyangwa ikintu runaka umuntu akora kikavamo imvugo abantu bakomeza gukoresha, ndetse bagakomeza kuyikoresha no mu gihe nyirayo aba atakiriho. Insigamigani ishobora kuba uruhererekane mu binyejana byinshi, ari nayo mpamvu uyu munsi tugiye kurebera hamwe inkomoko y'Insigamigani yagiye kwa Ngara cyangwa se yagiye kwa Ngara. Yadutse ahagana mu mwaka w'igihumbi kimwe na magana ane. Ubu hashize imyaka 620 iyi Nsigamigani ibayeho. Insigamigani zirimo ibice bibiri: Insigamigani nyirizina n'Insigamigani nyitiriro. Insigamigani nyirizina ni ubwoko bw'insigamigani z'ibintu byabayeho koko, mu gihe Insigamigani nyitiriro ari insigamigani z'ibintu bitiriwe undi muntu cyangwa zigakomoka ku bintu bitabayeho cyangwa zigaturuka ku nkuru mbarirano zuzuyemo amakabya nkuru. Uyu mugani yagiye kwa Ngara bawuca iyo bumvise umuntu yikuye mu buzima bwiza akajya guhobagizwa n'akaga mu buzima bubi ari we ubyiteye, nibwo bavuga ngo yagiye kwa Ngara. Wakomotse kuri Nyiramataza, umugore w'umugabo witwa Rukari, ahagana mu mwaka w'igihumbi kimwe na magana ane. Yikuye mu buzima bwiza yari afitanye n'umugabo we Rukari, amusimbuza undi mugabo witwa Ngara. Amaze kugera kuri uyu mugabo hamumerera nabi cyane, atangira guhobagizwa n'umuruho no kubaho nabi. Hariho umugabo w'umutware witwaga Rugabishabirenge. Yari afite umugaragu w'inshuti ye magara akitwa Rukari, akaba yari yaramutonesheje birenze urugero. Rukari uwo yari afite umugore umwe rukumbi witwa Nyiramataza yakundaga cyane, arahera ko atazamuharika ngo amushakiraho abandi bagore. Yari afite ingo nyinshi yategekaga mu turere yari yaragabiwe na Sekarongoro, zose zategekwaga na Nyiramataza. Urugo rumwe rwari ahantu hitwa Irugobagoba na Bugaba hafi ya Kamonyi. Urundi rugo ruri Buguri na Bugoba, Irukoma na Ngamba. Urwa gatatu ruri Ibugaragara na Shyorongi rya Bumbogo bwa Huro. Urundi rugo rwari Izoko na Mugina mu Buyaga bwa Byumba. Hakaba n'urw'Intebe na Rukara mu Buganza bwa Ruguru. Imisozi yose y'izo ngo yatwarwaga na Rukari kuva Irugobagoba kugeza Intebe, yose ikayoborwa na Nyiramataza. Nuko Nyiramataza akizwa n'ibya Rukari byose, arakira cyane, aradamarara. Umurengwe uramusaguka, bituma inshuti za Rukari n'abavandimwe be ndetse n'abagaragu be bamubaza bati, ariko kureba uko ubukire bwawe bungana, ni iki gituma Nyiramataza yarakwihariye nk'aho ari we mugore wenyine utuye? Arabasubiza ati, sinzahari ku mugore wanjye, nzamutunga wenyine. Bakurayo amaso bati, si gusa uyu mugore we yaramurose. Nuko uwo mugabo akomeza gukunda umugore we, kandi iby'inshuti ze zamubwiraga byose agahita ajya kubibwira umugore we. Biba bityo imyaka irahita n'indi irataha. Nyuma y'ibyo hariho umugabo witwaga Ngara wari utuye Gahini na Rukara. Uwo mugabo Ngara aza kugira uruzinduko mu gace Rukari yayoboraga, ariko asanga Rukari ntawe uhari kuko yari yaragiye mu nduga mu rugo rwe rw'Ibugobagoba. Ngara aravunyisha ashaka kubonana na Rukari, ariko bamubwira ko adahari. Nuko Ngara ati, mumbwirire umugore we aze mumutumeho. Bashyikiriza Nyiramataza ubutumwa bwa Ngara, arababwira ati, nimumubwire aze. Ngara araza, bararamukanya, baraganira bishyira kera. Uyu mugabo Ngara yari azi kuganira cyane no kuryoshya ibiganiro ku buryo bunogeye amatwi. Yaringaniriza ikabuhariwe kandi akamenya no gusetsa cyane. Aganiriza Nyiramataza, aranyurwa cyane kugeza naho bageze ku ngingo yo gutera akabariro. Mu gutera akabariro Ngara abikora neza cyane, bituma Nyiramataza azinuka umugabo we Rukari.
maze kuva ubwo baracudika cyane, baba nk'agati k'inkubirane. Bukeye umugabo wa Nyiramataza ari we Rukari agaruka avuye i Rugobagoba na Nduga aho yari yaragiye, maze asubira intebe mu Buganza mu rugo rwe. Agezeyo Nyiramataza ntiyamwikoza, ahubwo akajya amureba nk'ikimbwa ihaze. Mu gihe cyo gutera akabariro Nyiramataza akabikora yimyoza, kuko Ngara yari yaratumye azinuka umugabo we, akamuhurwa akumva ameze nk'umunukira. Buri gihe uko baganiriye akamwimyoza